ijambo ry'Imana rivuga ngo igihano kiduhesha amahoro cari kuri we, kandi ukwikunda umwana wayo jeni kwinkunda ndakwiriye. Ayimana we nari umugome nukwima Yesu wambambirwe musara muba ashamaraso ziko naje ndimo odi sajandirimba urwo rukundo dukwize iziyo muba ayo maraso si uko naje ndimo naje ndimo sajandirimba urwo rukundo Imana ishimwe dukwize mwizi inyanja zose zaba nka wino, ijuru rikaba impapuro, ibyatsi nabyo bakabigira byose uducumu. Imana iguha umugisha. Twongere kandi ab'isi bose bakabika iby'urukundo rwayo iby'urukundo rw'Imana rwayo rizokwirwa ana we hakaminya tumukomere amashyi asara bikwiriye yanje yose yanyegeresha umusaraba muri byose amahoro yangabi anyungura ibyiringiro umurava kubabarira sezerano dufitanye risunika hera ku birenge bye zaririmbisha impundu nyinshi agakiza
kandi zaririmbisha agakiza ke kamuye habi uko dushaho kumwegera amaso yaje arahumuka. Haleluya. Azirikira ku birenge byiwe ko numva amagambo umutima wanje uvenaka yewe mutima wanje we karame iryo wiyumviye yego ese wakiriye ihumure wabasha kubihamya yego wabonye neza y'Imana. Haleluya. Ukuri nabanya ukuri nabone birazi kumuvugiriza impundu Yesu. Haleluya. Bwana sifiwe. Harakaririmbo sinzi ko mwokamenya komerwa n'abantu bake. Yesu yangereyemo, Yesu yangereyemo. Haleluya, ndanezerewe ndashima. Yesu yangereyemo, Yesu yangereyemo, Yesu yangereyemo. Haleluya, ndanezerewe
ndashima Yesu yagereyemo. Haleluya, haleluya. Yemwe mwabonye ineza y'Imana? No kuryama tukabyuka si bisanzwe, kuko hari abaryamye ntibabyuka. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ihimbazwe. Haleluya. Hari abaryamye. Hari akarimbo kaza kavuga ko mu gitabo kaza kavuga ngo Imana ni yo murizi wawe wo kwizerwa, cy'iburyo bwawe kumanwa kumarwa izuba niza nizemera kwibirenge byawe ikurira imanida yewe gendubeho we magufwa yumagaye yewe gendu